byinshi ariko bice muri rusange ku kibazo warubajije ikipe ya Pyramide ni ikipe yatsinze APR iyirusha na bikubera mu buryo nka butatu uburyo bwa mbere ni qualité abakinnyi ba Pyramide abakinnyi beza kurusha aba APR ibyo buri wese arabizi urebye ikipe ya APR yubatse hari imyanya nyine umaze kubona ko ari imyanya imaze gufata bakwizera ko ari imyanya vraiment umwaka utaha bagumanya abo bakinnyi bazabafasha ariko uracyabona nyine mo utuntu nyine twama loopholes twibibazo twimyobo twahantu nyine hatarafata neza ukavuga ngo uyu mwanya bafite umukinnyi urushu hari uyu mwanya se babonye umukinnyi mwiza kurushaho bafite byaba byiza kurushaho so icyo ni icyambere Pyramide imaze igihe yiyubaka iramenyeranye ni kipe nkuru ntihinduka cyane donc aho kugira ngo basenyo bari bafite umwaka ushize ahubwo bongeramo abandi so APR rero yo projet yayo ubu kumara gutangira reka mbyite ko ari ugutangira ko ni sezo ya kabiri ari mu banyamahanga baracyarimo gukora icyo bita base fondation handi uvuga ngo ese nabonye basi batanu beza batandatu beza nkubara imyanya nshobora kubwira igoye impande ntabwo zirakunda utayizamu ni umwana w'umuhanga cyane Mamadu ariko MP habone ko umurusha abadefanseri bano ba center back ni sawa muzamu ni mwiza umunani cumi ni sawa ariko gatandatu umurusha abonetse impande mu badefanda habonetse aba backup beza haracyari nyine imyanya nk'itanu itandatu yo gushaka abakinnyi beza icyo ni icyambere Pyramide ifite ni karite icya kabiri ni plan okay we run from mistakes twigira ku makosa ariko hari ikintu APR nanone yakoze approach kitagenze neza ijana ku ijana iyo ukina ikipe kakwataka noneho ubaruka yigarura uyirekipeye ugahita wongera ukayibasubiza bakongera bakakwataka nabyo bisa naho hatari uburyo ngo okay twabonye igitego twebwe se mu gihe twabona umupira twawukoresha iki twawutindana twawupasanye twakina contre attaque twakora attaque rapide twakora iki kugira ngo natwe basi tubashe kubona uburyo bw'igitego muri ubwo buryo ni nkaho byari bigoye cyane kuri APR kugira solution mu gihe nyine barekipeye umupira byaragoranaga Pyramide yahitaga yisubirana nuko wafata Academy ukagakubita ku rukuta kakakugarukira kunyoka kakubita kakakugarukira donc byari bigoye kumenya nyine icyo bita kugumana umupira mu gihe babanje igitego donc yabanye ikipe yategereje kugira ngo igombore ariko ibyo n'ubundi byana ni cya kindi cya mbere ni qualité once qualité iri hejuru ibyo bintu abantu barabifacinga ariko ugomba nyine kubicamo kugira ngo umwaka utaha uzagaruke uri strong nango umwana watsinzwe mu ishuri ntabwo arivamo yego arisibiramo akongera kiga wa mwaka akongera kiga ya masomo akongera kigishwa n'ababarimu akongera karwana paka uwo mwaka akawutsinda so ni ibintu nyine bigiyemo kwa harimo amasomo meza kandi harimo improvement muri APR yego APR yatsinzwe bitandatu ntabwo ariyo uyu munsi ushobora kuvuga ngo byabaye bice bitatu ariko ugomba no kumenya ko babonye amashanse nabo icyo ni ikindi kuko hari qualité kamemi hari babonye amashanse ruboneka hari uburyo ahushije bukomeye Mamadusi hari uburyo ahushije bukomeye kamemi hari improvement hari ibintu ubona hari ibintu APR yiyongereyemo mu buryo ni girango no rugendo rusa nkaho wenda rutagenze neza cyane mwagiye mwizera kuba mwagera mu itsinda cyangwa se mu matsinda ya CAF Champions League ibitego bitatu kuri kimwe urugero rwagize gute ku giti cyabo reka mbanze mbasuhuze muri aho na mahoro ugize neza kumbaza icyo kibazo urugendo rw'urugendo rwo twagenze neza tugarutse amahoro njyango namwe murabibonye muri make urugendo rwagenze neza iyo umuntu agiye akagaruka amahoro ruba rwaragenze neza hanyuma APR mu kibuga mu
igitego tukuri kimwe wende bamwe mu Rwanda twaje tubukurikira ariko ku giti cyahe nk'umwe mu bayobozi muri equipe byatewe n'iki kugira ngo iri kitabe yashe kwati ibito bitatu pyramide yabaye umunyamahirwe ko turusha twabuzitwa mahirwe twabonye ntitwabyaje umusaruro uhereye hano I Kigali ari niho hantu hambere byapfiriye iyo biza gukundira hano I Kigali byari kuba byoroshye cyane mu gihe twari kwa turi mu Misiri amahirwe rero twabonye ya mbere yo kubanza hano I Kigali ntituyabyaze umusaruro ayo niyo umuntu yavuga ko twabuze amahirwe ikindi cya kabiri mwabonye ko twakinye umukino mwiza tubura amahirwe twabonye ntitwabyaze umusaruro imbere y'izamo muri ku buryo bwa Simba Madu yabonye byo bwa ruboneka abonye twagiye tubona chance zitandukanye ariko umunyamahirwe yaruriye yamugize amahirwe mahirwe yabonye we ku giti cye ayabyaza umusaruro ubu rero that is a closed chapter we forget that ubu amaso turangamije muri champion ni iki ubona cyabuze Tony kugira ngo nibyo nakubwiraga nti mu mupira buri utabyaza amahirwe amari tubyaje umusaruro amahirwe wabonye birangira birangiye nubundi uyabyaje wo gutsinze nta kindi kintu kuko umukino twashinye mwese mwarabonye wabwaga ko wakurikiye twashinye umukino mwiza ntabwo twagiye kudefanda twashinye umukino wataka mwana nabibonye ko twabaje igitego so bivuga ko twashinye umukino mwiza ariko n'amahirwe make twikije nta kintu de special batufite yego iyo urebye equipe APR mu buryo wendira imiragenda ihatanire buryo yajya mu matsinda mwigiye miki muri iyi mikino imaze gutambuka nyuma yuko equipe APR imaze kubara kalifikasiyo birumvikana ubu ni inshuro ebyiri duhuye na pyramide ni ubugira kabiri tutagira ku ntego zacu ikintu cya mbere uba ugomba kwigiramo ni iki nabuze kugira ngo ngere ku ntego zacu so kugira ngo ubutaha bari cyo uheraho niba uhereye hano iwawe banza ukoresha amahirwe y'iwawe hano mu rugo uyabyaza umusaruro noneho ujye iw'abandi ufite impamba ifatika so ubu ngo byanze bikunze abatoza baragenda bakosore aho byapfiriye nayo mahirwe make twagize ariko yo kubyaza amahirwe umusaruro amahirwe twagiye tubona so twese hamwe no gufatanyiriza hamwe ubuyobozi bwa equipe n'ubuyobozi bwiza murabuze abatoza n'abatoza beza abakinnyi n'abakinnyi beza barabiyeretse guhera kuri match ya za Sekafa azamo Champions League hanyuma dukorere assessment n'umuyobozi w'equipe ya APR Football Club ikipe ya Perumwa kushiza ari bamwe mu nyamahanga yaguze bamwe baragenda uyu mwaka nabwo yongeyemo abandi bakinnyi b'abanyamahanga kandi iyo urebye uko APR n'ubundi imeza no mu Rwanda isa nkaho n'umushoko wa kwinjirika twa gikombe cya champion kuvuga ngo ishobora kuba kwinjirika tumbere ya makipe n'ubundi y'ibihugu n'ubundi asa nkaho akomeye urwego rw'abakinnyi ikipe ya APR Football Club ifite ruyemerera kujya guhatana kujya guhatana n'ibyo bihugu kuko akenshi ariyo bahita bahura nabyo hanyuma unatubwiye ko icyo kintu mwize umwaka utamugiye kugikosora muhereye kuki nzi neza ko nawe udafite ubumuga bw'amaso urareba ikipe ya APR nibyo navuga ngo yarakwiyeretse guhera muri Sekafa baje bataranahuza mu gihe gito bari bamaze iki cyumweru kimwe bisanga bagiye Tanzania bagomba gukina imikino ya Sekafa nyuma y'imikino ya Sekafa bagarutse nkaho champion yakagiye gutangira Champions League baba baratomboye twisanga tugomba gukina na Azamu mu gihe gitoya nanone bidagize hazamo ekipe nasionali bivuze iki abakinnyi kubona umwanya wo kumenyana no guhuza biracyagoranye noneho bagarutse bavuye muri nasionali piramide bijemo n'ubu ngubu nabwo bagiye kujya bakina umukino wa shampiyona bisange muri ekipe nasionali ari abacu barahamagarwa kandi koko ni byiza ugomba guhamagarwa b'abanyarwanda aba banyamahanga basima madu imeri twarazibonye barahamagawe bapaferi nzira barahamagawe sa bivuze iki twebwe ku giti cyacu turashima urwego rwabo nta kibazo rwose kuko ntabwo turabona ingingo n'iyi nimwe ituma tubagaza hanyuma Tony wenda imyaka umaze mu mupira turagira ngo urawuze duhemo noneho like analyze noya urabona buri munsi imyaka ibaye myinshi siritu no kuraperi wenda yo ihuri soka bisa nkaho biba biri garanti bizagenda bitanga ikipe yo mu Rwanda inje mu matsinda ese n'ukugumya gushora mu bakinnyi beza kugira ngo tudatumbura bari abarabu tuzabagumaho nkawe iyo birebye nk'umuntu umaze guhura nayo kenshi cyane kandi umaze n'igihe mu mupira usanga iki kintu bizagenda bite kugira ngo ikipe yo mu Rwanda byibuza igire muri ayo matsinda duhora dutekereza APR nibwo ikigaruka mu mushinga cyangwa se kuri politiki yo kongera gukinisha abakinnyi batari abenegihugu
nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi agira etape acamo kugira ngo yuzure iyo ngobyi uyu ni mwaka wa kabiri si wa kabiri reka twihangane nk'abakunzi ba peri nk'abayihoza ku mutima reka twihangane turebe ko ejo nejo bundi byakunda ibyo byose ntabwo tugiye gutera ibuye ngo tuvuye ngo n'uyu twatunga urutoki ariko ni umushinga umaze imyaka ibiri uyu mwaka wa kabiri ese why not rutabitakunda niyo piramide muri Misiri yuhageze mugenzi wacu wari akayiranga Efuremu yababwira ntayo bazi barana bati iyo ni ejo bundi nibwo ikivuka atariko